rwanda na neke bavuga ko batujuje. Turaza kubiganiraho birambuye twerekana amananiza ya leta y'agatsiko muri iyi minsi itanu isigaye ko nta yandi mahitamo asigaye, nta n'amahirwe asigaye, kuko uko Kalisa Mbanda bisobanura biteye urujijo ku munyarwanda kumva abavuga bati twatanze abantu 600 twarabarengeje. Ndibuka ko Diane yavuze ko ari muri 990, mwene data ati nabagejejeho, Philippe Mpayimana nawe ati nabagejejeho, kundibuka ko kuwa gatanu aribwo bwa nyuma yagiye kubana na Kalisa Mbanda, ndetse na Barafinda Fred nawe wagiye kuri neke kuwa gatanu. Bikaba byaragaragara ko ibyo basabwa bose bavuga ko babyujuje. Nashimangira nka Diane Rwigara ndetse na mwene data Gilbert. Inkuru yabaye kimomo rero mwabyiboneye ko Kalisa Mbanda uburyo yabivuze bigaragara yuko mu minsi itanu nta kizahinduka, kandi kuko niko mbibona. Turaza gukora analize rero dukurikije uko tubibona muri iyi minsi itanu isigaye. Turaza kuvuga ku makuru nanone ya President Paul Kagame. Muribuka ko ku cyumweru mu kiganiro haye RBA yikomye Faustin Twagiramungu ndetse na Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Ambasaderi Ndagijimana twaganiriye kuri gicamunsi, ambwira icyo atekereza cyaba cyaratumye President Paul Kagame amushyira mu majwi. Ndagijimana akaba yiteguye gutanga ikirego, yiteguye kujyana Paul Kagame mu rukiko, aho aza kubitubwira nyine ko we n'umwavoka we ikirego bakigeze kure kandi biteguye kugitanga mu rukiko rwo mu gihugu cy'Ubufaransa. Nkeka ko ari wazagitangira kuko niwe atuye. Ese Ndagijimana yabavuga ko ibyo Kagame yamwagirije ari ibinyoma? Turaza kubyumva. Ese Ndagijimana yabateka ko byatewe n'iki? Turabyumva mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Andi makuru yaranze u Rwanda mwagiye mubona, byantangaje kubona Andrew Mwenda w'Umugande. Andrew Mwenda ari uza gusobanurira abanyarwanda ngo icyatumye ngo Kagame yarafashe icyemezo. Ese koko tugezaho tubona ko Kagame atatinyuka kutubwira, sibyo ko tunabizi, aratubwira iki muri tutazi, agatuma uyu Mugande Andrew Mwenda gusobanura ngo inzira Kagame yaciyemo n'impamvu yafashe icyemezo. Ibyo byose turaza kubiganira mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Mwahawe ikaze rero mwese muri iki kiganiro. Tugiye gutangira mu kanya twumva ikiganiro nagiranye na Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana kiza kumara isaha, nkaza kugaruka mu isaha ya kabiri tujya ku makuru yaranze uyu munsi yasohotse mu itangazamakuru, twerekana uko leta y'agatsiko ikomeje gufungura urubuga rwa politike, kandi ko abanyarwanda igihe kigeze kugira ngo ubwabo bishakire igisubizo gitomoye, kuko bigaragara ko uyu mwicanyi w'inyagitugu President Paul Kagame adateze gufungura urubuga rwa politike. Njye Serge Ndayize niko mbibona, niko mbyumva. Hari undi ubyumva ukundi nawe yaza kumbwira ati uribeshye, wenda bizaca muri iyi nzira yindi. Ariko njyewe nkurikije ibyo nabonye uyu munsi muri iriya komisiyo iyobowe na Professor Kalisa Mbanda, nabonye yuko ishyamba atari ryeru kandi bitazoroha kugira ngo urubuga rwa politike rufungurwe nk'uko benshi tubyibwira. Bitazoroha kugira ngo Paul Kagame yemere gutanga espace politique. Abakandida bigenga barazira iki? Abakandida bigenga ko ibyo babasabye batubwira ko babitanze, amaliste yabo abyemeza nk'uko babyivugira bati twatanze abakandida, twatanze amasinyatire angana gutya, twazungurutse mu gice cy'u Rwanda, mu gihugu cy'u Rwanda hose dusinyisha. None Mbanda ati yaratwibwira ati nazakiriye, murabyibuka ko yagiye azakira akasubiramo ibyo yakiriye. Uyu munsi akaba atubwira ati ntabwo byuzuye, ntabwo ibyo twabasabye babyujuje. Ibyo rero nibyo turi bugemo mu isaha ya kabiri tumaze kumva ikiganiro nageranye na Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Tagitahuka ijwi ry'Abanyarwanda ivugira i Washington DC hano muri Amerika. Dukomeje mu biganiro byacu by'uyu munsi. Muri kano kanya rero tukaba tugiye kuganira na Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Jean-Marie Vianney Ndagijimana mwese muzi, wakoze imirimo itandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Muri 1994 akaba ari Ambasaderi uhagarariye igihugu cy'u Rwanda mu gihugu cy'Ubufaransa. Nyuma yaho akaza no guhagarara kuza mu mwanya w'ushinzwe ububanyi n'amahanga mu gihugu cy'u Rwanda muri guverinoma ya nyuma ya 1994. Akaza kwitandukanya na FPR Inkotanyi n'iyo guverinoma, agasubira mu buhungiro. Ubu tukaba tubana hano muri diaspora nyarwanda, aho ari muri societe civile akora ibikorwa bitandukanye bivugira impunzi, uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse n'ibindi bitandukanye. Jean-Marie Ndagijimana rero mwese mukamumuzi mu bikorwa bitandukanye akora, yaba ari ibikorwa byo kwibuka abazize jenoside mu gihugu cy'u Rwanda, ibuka bose rengera bose n'ibindi byose akomeje kugenda adushishikariza buri mwaka, kandi ariko abikora mu bihugu bitandukanye.
Jean Marie Ndagijimana akaba ari n'umwanditsi w'ibitabo cyane cyane yibanda ku mahano yabaye mu Rwanda, akomeza kwandika agaragaza uruhare rwa leta ya FPR Inkotanyi yagize mu mahano ya 94. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ikaze mu biganiro bya Radio Itahuka uyu munsi. Ndakuramukije muvandimwe Serge n'abatwumva bose, ndabamukije kandi nishimiye kuvugana nabo ari bishoboka. Na RBA, televiziyo y'u Rwanda, radio y'u Rwanda, yakomoje ku izina ryawe asa naho yaba atakikwibuka, ati wa undi Jean Marie Vianney, nta nubwo yongeyeho Ndagijimana byabaye ngombwa ko bamwibutsa izina ryawe ryose. Paul Kagame rero akaba yaragushinje yuko waba waratwaye ngo akayabo gasaga ibihumbi 200 by'amadolari y'abanyamerika, amafaranga ngo wagomba kujyana muri ambasade hirya no hino. Iki ni ikiganiro cyakurikiwe n'abanyarwanda ngo benshi uko bivugwa, ni ikiganiro bise ngo imbona nkubone n'umukuru w'igihugu, ngo abaturage basubiza ibibazo by'umukuru w'igihugu cyangwa basubiza ku byo baba batekereza. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, iyi nkuru yaradutangaje nyuma y'igihe kirekire uviriye mu Rwanda, nyuma y'igihe kirekire leta y'agatsiko imaze itarigeze igukurikirana cyangwa ngo igire ikivuga kuri ubwo bujura bwatangajwe na Perezida Paul Kagame. Ndagira ngo wiganirize abanyarwanda kuba barabyumvise gutyo, utubwire inkuru nyamukuru, ese inkomoko yabyo yabituruka hehe, kuki bije magingo aya. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ijambo ni ryanyu. Urakoze cyane Serge. Ntabwo ari ibibazo byoroshye gusubiza, kuko umuntu ashobora kuza akavuga ibyo ashatse, cyane cyane yari perezida wa repubulika ntawe umusubiza. Icyakora nkaba ngira ngo mbanze mbwire inshuti zanjye, abavandimwe, abo dukorana biriya byose bavuze ko bagomba rwose kumenya ko amagambo ya Perezida Kagame atampungabanyije. Njyewe navuga ko mbimenyereye, kuko buriya nubwo perezida atabivuga kuri radio, ariko hari ubundi buryo babikora kuri za forum za interineti, kuri Facebook, kuri Twitter, bakoresheje abantu bamwe na bamwe, ndetse bakanyuzamo bagakoresha nabo muri opposition. Bakoresha abantu biyita ko bari muri opposition kandi tubizi ko bakorana na ambasade y'u Rwanda i Bruxelles. Ambasaderi w'u Rwanda i Bruxelles, uriya musore Nduhungirehe, nawe yaramaze iminsi anuka. Muzi ko mu cyumweru gishize ikinyamakuru cyitwa Rushyashya nacyo cyanshyize mu majwi kivuga ko ndi negationniste, ko mfobya genocide n'ibindi byinshi. Iteka rero iyo babonye hari ikintu kigaragara nakoze, iyo nakoresheje za manifestation, yanatanze conference, nanditse cyangwa iteka bagaruka kuri biriya bintu, kuko navuga ko mbese ariyo ntwaro ya nyuma baba bafite iyo babuze ikindi bakurega. Iyo batabashije gukorega genocide, ibyo gupfobya genocide bakabivuga ntibifate, bazana iby'ubusambo, uretse ko byo byatangiye ibyo wenda abanyarwanda bamwe ntibabizi, ariko byavuzwe nkiva mu Rwanda maze kudimisiona, maze kuvuga ko mu Rwanda FPR iri kwica abahutu. Mu kwezi kwa 10 nkidemisiona barabivuze, babivuga kabiri. Ubwa mbere baravuze ngo ngomba kuba narafashwe na mafia y'abanyamerika, ngo kandi ngo nari mfite amafaranga menshi, ngo ubwo nicyo cyatumye bamfata ngo baranyica. Noneho umunyamakuru wakoreraga FPR turavugana ndi iwanjye mu Bufaransa, bahita bahindura, bandika indi communique, baravuga ngo yango ahubwo ngo tumeze kumenya ko yatorokanye, kugira ngo bancecekeshe, kuko nari maze gutangira kuvuga ubwicanyi size mu Rwanda. Ariko ntabwo bigeze bantera ubwoba kandi nta nubwo. Ambasaderi, nkubajije gato, mu kwezi kwa 10 kuwe mwaka ni 98 nkuko Kagame yabivuze, cyangwa wamaze igihe kingana iki muri iyo guverinoma yabo? Ega Kagame nubwo ntabigarukaho cyane, ejo nabikurikiye ntinze kuko nari mu rugendo, nge naramurebye nsanga ukuntu yari ameze wagira ngo yari afite ikintu yanyoye cyangwa yataye umutwe. Biriya bintu byo kuvuga ngo ntabwo azi izina rya Twagiramungu, iryanjye yararyibagiwe, mbese yabaye umuntu wo hejuru cyane udashobora kwibuka abo bakoranye. Ubwabyo byonyine umunyarwanda ushyira mu gaciro akwiye ku. Ngewe namaze amezi 2 n'iminsi 5 mu Rwanda, amezi 2 n'iminsi 5, kuko nageze mu Rwanda ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa 7, nkava ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 10, ntabwo nasubiye mu Rwanda.
aho avuga ngo bwari ubwa mbere mva mu Rwanda ngo baba amafaranga mpita ngenda arabeshya cyane kuko nakoze ingendo uretse ko ari ngewe zidesidaga nkavuga nti ndashaka kujya aha ndashaka kujya nakoze ingendo zirenze zingahe nakoze ingendo ebyiri ndi hamwe na perezida Bizimungu twajyanye mu Burundi twajyanye Washington New York nagiye muri conference Addis Abeba nakoze ingendo zitari nkeya urumva rero ko nabyo sinzi ahantu yari ari cyo kora wenda koko ntabeshya kuko icyo gihe wabonaga ari umuntu utazi aho ari wabonaga muri guverinoma atari umwanya we rwose twashobora kujya mu nama akarangiza inama atavuze n'ijambo na rimwe ntibintangaza rero kuba atibuka igihe nagendeye ariko umuntu yamwumva ashobora kuba afite impamvu zituma asigaye yibagirwa njye niko nabibonye naho ibyerekeye ariya mafaranga rero ntabwo turi bivuga ariko cyane kuko si urubanza turimo umuntu urega niwe uvuga ati dore uko byagenze noneho agashyiraho agashinga ikirego waba uburana ukaburana nk'uko abandi bagiye baburana waba uhabwa igihano ukagihabwa ariko kuvuga ngo umuntu yibye amafaranga muri 94 babishyiraho komunike noneho mvuze ko atari byo ntibongera kubivuga ahubwo ndagira ngo mbwire abatari babizi ko icyo gihe hari umuntu w'inshuti w'umuavoka simvuze izina rye kuko n'ubu ari mu Rwanda naramutumye genda umbarize minisitiri w'ubucamanza cyangwa procureur n'ubu icyo gihe bari batarajyaho bari abagahiba ariko hari abakoraga ku kazi ubambarize ibyo bavuga niyo narabikoze ni kuki batandega ngo bamgezeho kopi y'ibirego bandega noneho ntibiba ngombwa tuburane uwo mu avoka agarutse arambwira ati ahubwo bampaye gasopo ko ntacyo zongera kubaza umwe muri abo yabonanye nabo ngo yaramubwiye ati umubwire gusa ko biriya ni ukugira ngo bamucecekeshe ariko nta rubanza ruzabaho kuko nta ibintu bashyize aho ngaho kugira gusa ngo aceceke ntazongere no kuvuga ibyo asize abonye mu Rwanda ndabyihorera kuko ntabwo bongeye kugira icyo bavuga byatangiye bizanywe n'abazungu b'abafaransa bakorera FPR uribuka ko nigeze kuburana n'umuntu witwa Jean-François Dupaquier na Jean-Pierre Chrétien uriya wazobereye mu by'amateka y'ibihugu bya Afurika niko avuga burya twaburanye ibyerekeye gupfobya jenoside bandegaga banavuga ko ngo navuye mu Rwanda kubera impamvu z'amafaranga ko nkagenda mbeshya ko ngo ari impamvu za politiki bageze mu rukiko babibabajije basaba imbabazi rwose baravuga bati ibyo ngibyo twabyanditse tutatekereje nta mugabo tubifitiye n'ibyo natwe twumvise twabwiwe n'abantu bo muri guverinoma ya Kigali aho ngaho rero niho utekereza ukavuga utese ibivuzwe na Kagame ni ukuri cyangwa ni ikinyoma ibyo Kagame avuga byose ni ukuri cyangwa ni ikinyoma njye nsigaye mbona ibyo atangaza birimo ukuri ni bike cyane nko ku ijana ntabwo byagera ku 10% kuko nubwo tutarondora ibyo yagiye abeshya byose ariko bimaze kuba byinshi cyane umuntu w'umugabo uvuga ku wa mbere ati ngewe rwose sinshobora kuzongera kwiyamamaza akabisubiramo kwa kabiri akarahira ati nimundebe mu maso bakamureba mu maso koko ati simbabeshya ndavuga ukuri kwa gatatu akabisubiramo kwa kane akabisubiramo kwa gatanu bakamubona nyonyomba ajyana dosiye zo kwiyamamaza ibyo ngibyo ni ibintu bimaze iminsi biba mu Rwanda abanyarwanda barabimenyereye ariko ikintu cyantangaje ejo gikomeye cyane ni ukubona igihe perezida Kagame yamvugaga nicyo kigaragaza ko ari ibintu byari biteguye kandi bamenye ko iriya interview itari direct burya ni ibintu babanje gufata amajwi babisohora nyuma bavuga ko ari direct ariko ntabwo byari direct kubona Kagame avuga ngo umuntu ngo wagiye mbere uwo ni njyewe kandi koko ni njye wa demission ubwa mbere ni njye wa mbere wa demission muri iriya guverinoma ngo umuntu wagiye wa mbere abana bato batanzi bagahita bavuga izina ryanjye umwe watanze izina ryanjye mukurikiranye neza wasanga ari umuntu ukorana na perezida Kagame bigaragara ko ari ibintu bari bateguye
kandi na Kagame yigize nkana aranzi ntashobora kuba atanzi kuko si ibanga rikomeye rega muri iyi myaka ishize yarananshatse antumaho bayinyumba nanga kubonana nabo baza kuntumaho undi muntu bambwira ko nindamuka nsheshetse nkava muri politike ibyo nkubwira Serge ntabwo ari ibintu by'ibifiro ko mbifitiye ubu igihamya n'abashinzwe umutekano wanjye igihugu ntuyemo cy'Ubufaransa babifitiye gihamya cyanditse gihamya cy'amafoto gihamya cy'amajwi ibyo bambwiraga banyizeza ngo bazampa amafaranga menshi cyane aruta nariya bandega babwira ko ngewe amafaranga atariyo angenza ko ntazava ku nshingano nihaye ibyo byarabaye Kagame arabizi kandi ntabwo yari yantumyeho umuntu woroshye ni umwe mu basirikare bakomeye bo muri sekirite ya perezidanse na madame Nyumba n'uwo bakoresheje nararetse kubivuga ariko hari aho bigera umuntu akavuga ati rega umuntu ashobora gupfana ukuri bakomeza kumutobatoba kandi abandi ntibamenye ukuri aho guherereye hakaba hari n'ibindi byabaye byo gushaka kungira nabi ariko ntabwo nigeze mbivuga Imana ibihari n'abantu baba bahari abashinzwe umutekano muri ibi bihugu turimo burya baba bakanuye baba bareba byose ubwo rero cyane cyane nkaba bose mbwira abantu dukorana abankunda inshuti abavandimwe ko ntibagomba guhangayika biriya Perezida Kagame yavuze ejo ni ikinyoma cyambaye ubusa njye ntabwo nigeze mvuga ngo nanze kuburana niba koko kiriya kirego gihari imyaka 23 niyo bategereje kugira ngo bandege urwo rukundo Perezida Kagame ankunda rutuma abandi bagiye nyuma yanjye ahita barega bakabacira imanza impamvu yashobora gutuma Perezida Bizimungu nawe ahubwo ngo yarezwe 200,000 by'amadolari Kagame amadolari 200,000 ubanza amuri mu mutwe bamuciriye imyaka 15 arafungwa amazi 3 baramufungura ubwo gataho bakanyuzamo bakamvuga bakayumba bagahima Rudasingwa n'abandi Kagame ashobora kuba akunda kundusha ni kuki abandi babakurikirana bakabarega bakabakoraho dosiye njyewe bagatinya gukora dosiye niba koko hari ikibazo cyabaye niba hari ikirego gifatika cyabaye ni kuki batandega ngo tuburane niba cyarabaye wenda sinshirwa urubanza ni kuki batereka abanyarwanda icyo kirego aho baba baranshiriye urubanza rw'ubwo busambo urumva rero ko ari ibintu byo gufifika Perezida Kagame niko akora hari umuntu ejo wampamagaye arambwira ati witonda ati buriya kandi n'umuntu uzi metode za Kagame ati yatangiye kugushyira mu majwi wajya kumva yakoresheje abantu bo kukwica ntabwo nabyo bitinye rwose Imana irahari izina ryanjye nindagije Imana wenda bishobora kuba bafite icyo bimariye ariko ntabwo babintera gusa ahubwo bimpa ingufu ziruta izo nsanganywe kugira ngo mvugire abanyarwanda barengana mvuge ukuri ndwanye ivanguramoko ryaritse iriya guverinoma ya Kagame ndetse hari n'ibindi byinshi bitaravugwa numvise Premier Ministre Twagiramungu ndumva ari we mwavuganaga avuga ibyerekeye gusahura Premier Ministre yavuze ni ukuri kwambaye ubusa njye ndi mu Rwanda ndi Ministre uretse ko muri ayo mezi 2 n'iminsi 5 nakubwiye ntabwo nigeze ndahira muri guverinoma naranze bakaza kundeba bakinsista bakambwira ngo nintange za interview nkababwira ko ndashobora kuvugana n'abanyamakuru mu gihe leta iri kwica abaturage ntabwo nshaka kubeshya ibyo byarabaye zabihakana azambwira igihe naba naratangiye interview cyangwa narakoze iby'umuminisitiri uretse nka za mission najyagamo nabwo ari uko mfite ikinjyanye muri icyo gihe FPR yabagisahura nanjye ubwanjye baransahuye nari mfite amazu 2 hariya muri Kigali imwe yo ku Kimihurura n'indi i Remera nagiye kuyasura nsanga
ibintu byanjye barabimazemo batangiye gushyiramo ibyabo. Iyo ni imwe nabashije kwinjiramo, indi yo nta nubwo nabashije kwinjira. Hari abana bato ba Kadogo bafite imbunda barambwira bati afandi ntahari, kandi yari mu nzu. Narinze mvi Kigali ntaraka, arambwira ngo ibyo ntibimureba. Hashize igihe nza kumubona ayirimo nanone, ariko barahinduye ibara. Ibyo muri Majerwa Premier Ministre yavuze, basahuye amazu y'abaturage basanzwe bari abaherwe b'i Kigali, basahuye amazu ya leta, basahuye. Nta wabivuga, icyo ni ikintu kitari cyavugwa kugeza ubu, nyamara gikomeye cyane. Ari amafaranga rero Kagame yirata ngo amaze kugera kuri za miliyari, ngo FPR niyo yatunze abanyarwanda mu myaka ingahe, ngo guve arabeshya. Ahubwo hari naho numvise avuga ngo na beneficiye y'ayo mafaranga ya FPR mu buhe buryo. Twari mu bice bibiri turi muri guverinoma. Hari abari mu mashyaka yari asanzwe mu gihugu. Ubwo nanjye nitwaga ko ndi muri MDR, nubwo ntigeze milita mu ishyaka, ariko nari tendance ya MDR koko. Uko twari tumeze twese, uretse abaminisitiri nka babiri ahari, ndumva ari minisitiri wa travaux publics n'uw'amashuri uriya Rwigema, abandi hafi ya twese twari muri Hotel Meridien. Nta mazi twagiraga, nta muriro. Icyo gihe cyose namaze mu Rwanda, nta muriro, nta mazi twagiraga. Amazi bajya kutuvomera mu ndobo, akaba ariyo dukaraba, akaba ariyo dukoresha ibyo twagomba gukora byose, ariko ntabwo twigeze tugira statut nk'iy'abaminisitiri yavuga arabeshya. Numva twarahembwe rimwe 50,000 buri muntu, bitageze no ku madolari 100. Kandi koko byari ngombwa, ariko kuvuga ngo yari FPR arabeshya. Birirwaga basahura kafe muri za izine hirya no hino. Amamashini ya za izine bakayafata bakajya kuyagurisha Buganda. Majerwa harimo za miliyari, byose barapakira bajyana i Kampala. Amakamyo y'abacuruzi bayajyana mu Buganda, bayashyira mu masosiyete bari basanganywe ya transport. None ngo nitwe twasahuye igihugu. Biriya ni ibintu bivugwa n'umuntu uri ku butegetsi. Nicyo gituma tudakwiye no guta igihe cyinshi dusubiza cyangwa tugira dute, ahubwo tugomba guhuriza hamwe ingufu. Ingoma nkiri ibeshyera abantu, ingoma nkiri yica, ingoma nkiri ibuza abantu kwisanzura. Mu kanya amaze kumva Radio Rwanda ivuga ko noneho ngo abemewe kwiyamamaza ni babiri gusa, ni Perezida Kagame wa FPR na Frank Habineza muri Green Party. Abandi bose babahanaguye ngo ntabwo bafite amasignature. Urumva ibintu aho bigana. Jana mwabonye Rwigara ko bamwambitse ubusa kugira ngo barebe ukuntu bamubuza kwiyamamaza, babonye atagize ubwoba, none bamwambuye dossier kugira ngo atabasha kwiyamamaza. N'abari abandi bose. Twe igisubizo tugomba guha Perezida Kagame, ndavuga twe kuko iriya yavuzeho nge ntacyo bintwaye, birareba benshi. Nibura nanjye ntandega genocide kuko azi ko bidashoboka, ariko hari n'ababeshyirwa ngo bakoze genocide, hari ababeshyirwa ngo barayihakana, hari ababeshyirwa ubwicanyi cyangwa iki, hari ababeshyirwa nka biriya babeshye ba Kayumba na ba Karegeya ngo baragambanye kandi barakije ubuzima bwabo gusa. Tugomba kureba ukuntu twe tuzi ibibera mu gihugu, tukisuganya buriya butegetsi bugahinduka. Wavuze ko ndi muri societe civile, nibyo koko, ariko societe civile si ukuvuga kuririmba amahamba. Societe civile nayo nubwo idakora politike ishaka gufata ubutegetsi ngo uyobore igihugu, ariko igomba gukora ikimeze nka politike yo kugira ngo ibintu bihinduke, abantu bakishyira bakizana mu gihugu cyacu. Ibyo Kagame ejo yavuze, Perezida wa Repubulika abeshya, ubona yigira nk'umuntu w'umubandi, yavuga yifashe mu gahanga, ibiharya ninde harya n'ibiki, ubibona ko ari ibintu byo kujijisha. Biriya biragaragaza ko ari twe tumworora rwose. Niyo appel natanga ngewe, ibinyerekeye umunsi babonye koko ufite icyaha bazandege tuburane. Ariko muri rusange nanone umuntu yakwibaza ati ese ni kuki mu kwezi kwa gatandatu
mu 2017 muri disikuru ya perezida cyangwa interview y'amasaha hafi 3. Ni kuki ko abarwanya ingoma ya Kagame ari benshi bari mu mahanga? Ni kuki ajoboramo abantu babiri twagira mu nguna Ndagijimana? Ibyo nabyo tugomba kubyibaza. Buriya bifite impamvu. Ngewe nababwiye ko impamvu imwe ndayizi. Bamaze iminsi ku rubuga rwitwa RDGN, ni ukuvuga Rwanda Diaspora Global Network. Urwo rubuga ni urubuga ruhuriraho abantu bo muri diaspora nk'uko ryitwa nyine. Ngewe mfite ukuntu ndikurikira. Kagame abimenye, n'abayikora n'abari kuri iyo groupe bose babimenye ko ibyo banyandikaho kuri iriya groupe ndabikurikira. Ngewe mfite abantu duhuje isano abo twavutse mu muryango umwe bari kuri iriya groupe, banyoherereza ibyo banyandikaho, ibyo bateguraga, za discussion bakoraga narazikurikiraga. Igihe nuza rushyashya yanyandikagaho, abantu bamwe barambwiye ngo ariko kuki ubishyiraho ubiha agaciro, wowe n'abasazi. Ndaceceka, ariko nari nzi ko babisohoye batumwe. Igihe hari umuntu w'umunyarwanda wo hanze nawe witwa impunzi ukora politike muri opposition, nawe yamaze iminsi abyandika kuri Facebook. Nge nari naramenye ko amaze iminsi abonana ambasaderi Nduhungirehe. Yararangizaga Nduhungirehe nawe akandika la même chose, akandika bimwe, bwacyo ndakandika, bwacyo Nduhungire bagahererekanya. Ndabyihorera mvuga nti reka ndebe aho bigana. Abantu bamwe bakambwira bati ariko Nduhungirehe wamureze. Gasanga kurega Nduhungirehe ari nko gutigi, kuko nta gaciro afite. Na ambasaderi w'igikoresho ntabwo namurega rwose, kandi afite immunité. Naba ndi guta igihe cyanjye cyese abanje kwemera ko nimurega azivanaho immunité. Ariko rero icyo nabwira nanone abavandimwe b'Abanyarwanda nuko ibya Kagame byo ntabireka. Kagame yanteje urubwa, Kagame yambeshyeye, Kagame we nemeje ko nzamurega nka perezida wa Repubulika, nzarega leta ye kuba yanteje urubwa. Niba ari umugabo, hari umwana uheretse kubivuga ati niba bari abantu ari abagabo bakaba bashaka ko duhatana ku byerekeye gutorwa nk'abagabo, baretse tugakora ibyo tugomba gukora aho kutubuza uburyo. Nanjye ndabivuze, Kagame niba ari umugabo, sivuze ko perezida wa Repubulika atari umugabo, ariko niba ari umugabo koko, nimurega azemere yikureho immunité, afata avoka tuburane. Ubu mbikubwira Serge, avoka wanjye ari kwandika ibyo azageza ku bacamanza. Ntabwo ari ibintu byo gukinisha. Ntabwo nabireka kuko birakabije. Hasigaye ibihugu turimo bigendera ku mategeko bizasobanura ukuntu umuntu ashobora kwicara akaha uburozi Abanyarwanda bose ambeshyera, byose bigamije kugira ngo ntere ubwoba, kugira ngo anshecekeshe. N'ibyo bimenyetso bindi nakubwiye, ubwo icyo gihe wenda niho bizagaragarira z'ukuntu bashatse kungura ngo kugira ngo mpagarike politike. Ibyo nabyo icyo gihe bizamenyekana neza. Hagati aho hari n'igitabo n'ubundi narindi gutegura kuri biriya Kigali nyine. Noneho aho bigeze n'ibyo by'amafaranga nshobora kuzabishyiramo, kuko mbere naravuga ntese ntajya kwandika ibintu bitigeze bijya mu manza, nzabyandika mvuga ko mbivanye. Serge, niba ufite ibindi bibazo nagusubiza, ariko kugira ngo urakoze cyane. Ambasaderi nagukurikiye, kandi biranumvikana urubwa uyu mukuru w'igihugu yaguteye ntabwo wagombye kurekera aho ngaho. Hari ikibazo wabaye nk'ukomozaho nari mfite no ku rutonde rw'iyo nshaka kukubaza. Wavuze yuko utigeze urahira muri iyi guverinoma yari iyobowe na Faustin Twagiramungu, icyo gihe perezida akaba ari Pasiteri Bizimungu. Wakoze inshingano zawe ute nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga kandi utarigeze urahira muri iyi leta? Ese twavuga yuko wari umukoranabushake? Twaguha iyihe titre wari ufite muri iyi leta ya FPR Inkotanyi mu gihe bigaragara yuko we waje abandi baramaze kurahira, ariko ugatangira imirimo yawe utarigeze urahira?
ndagira ngo dusubire aho ngaho tubwire uko byari bimeze ndetse unatubwire muri icyo gihe wahamaze. Kagame avuga yuko amafaranga yatwarwaga mu bikapu ajyanwa muri za ambasade kugira ngo imirimo ibashe gufungura, ambasade zibashe gufungura, zibashe gukora. Muri icyo gihe wahamaze byagendaga bite, niba koko uko Kagame yabivuze byaba bitandukanye n'ukuri kwawe wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ambasade Jean Marie Vianney Ndagijimana? aho rero hari ikinyoma cya mbere kuvuga ngo amafaranga yatwarwaga mu bikapu ajya muri ambasade. Aho ngaho perezida Kagame ashobora kuba atabeshya, ariko ntabwo ari njye wabikoraga ibyo. Nakubwiye ko nageze i Kigali ukwezi kwa karindwi kurangira, mbere premier ministre yari yambwiye ati ngwino urahire hamwe n'abandi mubwira ko ndashobora kuza ntabanje gusezera ku bihugu mpagarariye mu Rwanda, kuko nashaka ko ibintu bikorwa hakurikije amategeko n'umuco wa diplomasi. Ibyo kwirukanka ntabyo nashakaga rwose. Ndabikora, nsezera mu Bufaransa, nsezera. Ambasaderi nakugoye watubwira ibyo bihugu wari uhagarariye mu Rwanda ko twibuka ko ari ambasaderi mu Bufaransa kandi 94 baraguhinduye? Nari mpagarariye u Rwanda mu Bufaransa, ariho mfite na headquarters, niho nari ntuye, ariko mpagarariye u Rwanda no muri Espagne na Portugal no muri Italy, kuko wari ambasaderi i Roma. Ambasaderi Katabarwa yari yaratashye, ari njye usigaye uhagarariye u Rwanda muri Italy. No kuvuga ko aho ntabashije kujya gusezera, nasezeye nciye kuri ambasade zabo i Paris. Naho mu Bufaransa aho naragiye na minisitiri aranyakira, ndasezera mbona kugenda. Ubwo rero kuva nagera i Kigali, ikintu cya mbere none ambasade nyemerera, none 94 leta y'abatabazi iguhagarika kuba ambasaderi mu Bufaransa, wakomeje guhagararira u Rwanda mu bindi bihugu? Icyo ni ikindi ukuntu byagenze. Ibyo ni ibyo mu kwezi kwa kane bampagaritse, bari ku itariki ya 25, nza kuva muri ambasade ariko nkomeza akazi kanjye ndi mu rugo ntabariza abicwaga icyo gihe. Ndumva ibyo ngibyo wenda twazabigirira ikindi kiganiro kuko ni birebire. Naho ibya nyuma, ubwo nagiye mu Rwanda kuba ministre, ntabwo nari ambassadeur en fonction, ariko ninjye abafaransa bemeraga gusa. Bari baranze kwemera chargé d'affaires washyizweho n'abatabazi. N'ikimenyimenyi maze kuhava, wari wagizwe chargé d'affaires yasinye amasheki yo kwishyura imishahara. Banke ibaza Kedorse batese ko tubona hari undi muntu wasinye, ambasaderi ntagihari. Kedorse iravuga iti ambasaderi tuzi n'umwe Ndagijimana. Ku buryo abakozi ba ambasade bansanze iwanjye barambwira bati inzara igiye kutwica, nyaboneka dusinyire sheke. Kuva icyo gihe ntangira kujya, ninjye wakomeje kwishyura n'imishahara y'abakozi. Banzanira agashikiye ngasinyira buri mukozi nkamuha sheke, agahembwa ukwezi kwa kabiri kubaye ukwezi kwa gatanu, ndongera ukwa gatandatu ndongera. Le 14 juillet ninjye wagiye guhagararira u Rwanda mu minsi mikuru yabaye i Paris, natumiye n'Ubufaransa, wari chargé d'affaires abafaransa baramwangira. No kuvuga ko mu by'ukuri birahora banavuga ngo leta y'Ubufaransa yakoranye n'abatabazi. Ntabwo ari byo kuko ntabwo bigeze barakonesa abo bashyize muri ambasade nyuma ya 94. Tugaruke rero kuri 94 mu kwezi kwa karindwi ngeze i Kigali. Nageze i Kigali ndavuga nti reka mbanze ndebe uko ibintu byifashe. Kuva ku kibuga cy'indege wabonaga u Rwanda koko rwarasenyutse, hari naho wahitaga hariya hafi ya za criminology ukabona abantu bakiri muri za kanivo, imirambo y'abantu, bamwe ukabona ari abakera ariko abandi ukabona baraye bishwe. Bituma ntangira kwibaza ibibazo byinshi. Ibyo bibazo bimwe nkabibaza uwo nisangagaho cyane premier ministre, nkabibaza Pasteur Bizimungu kuko nawe twari twariganye muri secondaire, akambwira ati reka ntacyo nakora, ati bamaze abantu. Nkabibaza Kanyarengo wari president wa FPR, Kanyarengo akambwira ati erega abahutu bashize, kigeretse nimutagira icyo mukora ntawe uzasigara. Ntangira kwibaza. Ubwo rero nibwo bambwiraga bati abajournaliste bazaza, turagira ngo uzababwire ko mu Rwanda rwose ubu hari amahoro, ko ibintu bimeze neza. Sinkubeshye premier ministre naramubwiye nti ntabyo nzakora. Ntabwo nshobora kujya imbere y'abanyamakuru ngo mbeshye bitume n'abanyarwanda bahungiye za Bukavu
barimo n'umuryango wanjye n'abandi bataha ngo haje amahoro ngo abana bacu bari ku butegetsi. Inkotanyi zibari imarime kumwe na Seti Sendashonga na Bihozagara na Nkubito bangezeho baravuga ngo nanjye nivuga ijambo. Ubwo mu bantu nabonaga abaturage biwacu gasozi kiwacu baramubange bande ndavuga nta jambo mfite nshobora kuvuga imbere y'aba bantu rwose mumbabarire kuko nanjye nari kuvuga ko i Kigali hameze neza nkabwira impunzi ngo nizitahe bagataha bagera mu Rwanda bakicwa nkuko abari i Kigali bari batangiye kwicwa. Ibyo byose rero nibyo byatumye ntangira kwibaza niba ngomba kurahira kugira ngo nanjye njye muri guverinoma nkora akazi nk'abandi bose. Ibindi rero byatumye ndashobora kurahira ni ukuntu badufashe. Bari abantu bo muri FPR bageze i Kigali mu by'ukuri wabonaga harimo bamwe bafite uburere bwiza ariko harimo n'abandi benshi bifataga bubandi cyane cyane ariko ukabona wari vice president icyo gihe Kagame asa n'ubatoza kutatwubaha no kutubahiriza bariya yita ngo bariya ngo bari baturutse ahandi ngo batari ngo batumvaga muri interview ejo yarabavuze yaratuvuze avuga ko twebwe twaje twasamye ko tutumvaga ko tugomba gukora za sacrifice ko bari babishoboye bonyine ari abari inkotanyi bari bamaze imyaka barwana biravuga no kubeshya. Kagame yaratuye mu nzu ya guverineri hariya munsi y'ikigo cy'abasirikari. Nageze kwa Kagame yabagaho kurusha uko perezida w'Ubufaransa abaho muri Elysée. Yari afite ibintu biteye ubwoba iwe. Twe turi muri Meridian nta mazi nta muriro mu mashambure ya hoteli. Biyavuga byo kwiriza arabeshya. Abantu bo muri FPR umuntu w'umusirikare mukuru yabaga afite nk'imodoka 5 namaze amezi 2 n'iminsi 5 hariya mu Rwanda. Serge n'abandi bose batwumva ntabwo bamwe bari bubyemere. Namaze ayo mezi nta modoka y'akazi mfite. Ndi ministre w'ububanyi n'amahanga. Buryo nageze aho ukwezi kwa 8 cyangwa kwa 9 nohereza abantu babiri narafashe muri ministere bohereza i Kampala. Ambasaderi Kanyarushuti yaragihari ndabwira nyaboneka ntabwo wantiza imodoka imwe mu zambasade anyohereza imodoka bukeye yagendagamo nturiya bukeye wo muri FD. Imodoka iraza ziriya batwarira iburyo mbanza no kugira ibibazo byo kwitwara mfata umwana niwe wantwaraga ariko niyo ngiyo babonye igenda mu mujyi uriya Colonel Karake wabaye general ubu yaraje aza kundeba ati iriya modoka izaguteza ibibazo. Ese zanteza ibibazo kubera iki? Ati iriya modoka yari ya Maneko w'ambassade arambwira ati nutitonda abana bacu nibayibona bashobora gushyuha umutwe bakarasa. Karake Karenzi ndavuga ndetse ibi bintu byanzanye ni ibiki? Baranyima imodoka kandi si ukuba ko ntayisabye. Nagiye kwa Kagame ku biro hariya muri Minadef imbere y'ibitaro kabiri kose mubwira ntari ko kuki abandi bose mwabahaye imodoka ngende tukabarana nk'iminota 20 atandeba mu maso areba hasi. Ati nzabwira Colonel Kaka abitunganye. Nkajya iremera kwa Kaka ngo afani ngo rwose ngo muzabyiga. Namaze amezi 2 n'iminsi 5 ari nge mu ministre ngenye utagira imodoka n'ibindi byinshi. Ivyerekeye akazi mu gihe twe twari aho ngaho tumeze nk'abafunze najya kumva ngo Aloysia Inyumba icyo gihe ari ministre des affaires familiales je crois nkumva ngo avuye i Bonn ngo yirukanye abadiplomate bari basanzwemo kandi nge nari narabwiye ko bagomba gutegereza kugeza igihe dossier z'abadiplomate bashya zigwa. Nkumva ngo yahashyize umuntu mushya abandi akabirukana. Uwo yahashyize icyo gihe n'uriya Richard Eugene uriya uvuye New York mu minsi ishize niyo yahise agira charge d'affaires ntabizi sinari namuzi. Abandi barabirukana. Aji Paris arabirukana. Bafata ambassade ya New York. Ambasaderi baramwirukana n'abandi bakoranaga bahashyira witwa Manzi Bakuramutsa wari uvuye muri Burkina Faso yakoraga muri PNUD. Muri iyo periode niho FPR yasahuye za ambasade zirangiza.
ibyo ntabwo natinya kubivuga byarabaye ntabwo twari tukimenya uko ambasade zikora uko bazigera FPR yari yarazifashe bagakora ibyo bashatse ariko ibyo Kagame ntashobora kubibwira abanyarwanda Kagame ntashobora kubwira abanyarwanda ko mu kwezi kwa 9 yafashe inzira akajya muri Libya mu mihango ya revolution y'isabukuru ya revolution ya Gaddafi nagiye kubona bona wari directeur de cabinet wanjye araje afite passport arambwira ati ngiye kujya Tripoli directeur de cabinet burya muri administration abajya kumera nk'umugore w'umuntu ubundi ni umuntu wibanga umuntu w'ikizere ariko yarambwira ati Kagame yansabye ko muherekeza Tripoli ese uragiye Tripoli ugiye gukora iki ambwira impamvu baragenda baragaruka ibyo bakoze yose imbizi uretse ko najyaga numva bavuga ngo Gaddafi yaba yarabahaye yarahaye Kagame directeur de cabinet ashobora kuba atarabimenya bakavuga ko Gaddafi yaba yaramuhaye amadolari miliyoni ngo yo gufasha u Rwanda niko byagenze siko byagenze sinabirahiza ariko birashoboka ko icyo gihe byaravuzwe cyane Kagame ibyo ngibyo ntabwo abibwira abanyarwanda kuri televiziyo ngo bavuge aho yashyize ahubwo ashaka kuvuga ko FPR wabatanga contribution z'icyama aribo batunze abanyarwanda bagatunga guverinoma bakagurira premier ministre ikoti ibyo by'ikoti nubwo bitandeba wenda ariko biriya ni ibintu biteye isoni Kagame arabeshya n'umubeshyi umurwayi twagira Mungu mbere yo kujibura yataha twari kumwe naje hano mu Bubiligi kandi nawe yarasanzwe aza mu Bufaransa tukabonana twajyanye Washington twajyanye New York mu kwezi kwa 6 yari afite amakositimu meza ntabwo yarakeneye ko Kagame amugurira ikoti biriya yavuze ni ibintu bisebeje kandi by'ikinyoma gikomeye cyane twagira Mungu ataha twari kumwe ngesigara inyuma ajyana na ambassadeur Nyirinkindi twagira Mungu yari afite amakositimu arenza 3 meza mashya abanyarwanda rero Kagame abeshya ku kariya kageni abakwiye gusubira inyuma agasaba imbabazi kuko ni ukubeshya kandi akabeshyira n'abantu agasebya abantu ku buryo butemewe ku buryo bushobora kuzana ibindi bintu bigaragaza urwango bigaragaza gutinya abantu hari ibindi byinshi cyane byagiye biba muri periode nari Kigali bimwe ntawabona umwanya wo kubivuga ariko mu gitabo cyanjye kiri hafi gusohoka bizaba birimo ntabwo nzasebya perezida wa repubulika w'ubu ariko rero hari n'ibindi byinshi cyane yakoraga usanga bitari bikwiye umuntu witeguraga gukora kudeta kuba perezida wa repubulika none ambasaderi ndagira ngo tuse nk'abangana ku musozo ngo ushimire kandi n'umwanya uhaye radiyo itahuka ibitabo wagiye wandika kuri leta ya Kagame nabyo byaba n'inkomoko y'umujinya cyangwa urwango ndetse n'ibinyoma Kagame arimo kuvuga iyi regime ya Kagame wagiye yibasira cyane mu bitabo byinshi by'uruhererekane nk'uko tubwira uti hari n'icyo urimo gutegura gusohora uvuga uti wenda n'ikibazo cy'amafaranga nshobora kuzagishyiramo iyo ureba iyi leta kuva 1994 kugeza amagingo aya uburyo wanagiye i Kigali amezi 2 wabaye ukayibonera ndetse bigatuma utanasinya muri iyo guverinoma cyangwa urahire ngo ukorane nayo amaherezo y'iyi leta kuri wowe uyibona ute ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana mbere yo kuvuga amaherezo hari akantu ushaka kongeraho ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1994 nibwo FPR yakoze ubwa mbere umuhango ngo w'insinzi ndibuka rwose icyo gihe ko Premier Ministre twagira Mungu muri iyo minsi ntabo hari ibintu tutumvikanagaho ariko hari ikintu nemera kandi mwemerera gikomeye cyane yakoze yanze kujya mu mihango yabereye i Nyamirambo yaranze pe ndibuka avuga ati ntabwo nshobora kujya mu bantu bakora iminsi mikuru y'insinzi umuryango wanjye ntazi naho washyinguwe mwibuke ko umuryango wa twagira Mungu buriya wararangiye iriya Kagame azunguza umutwe yigira gute ni nko gukina mbese ni ukujomba ni ugushyira igikwasi mu gisebe twagira Mungu aravuga ati sinshobora kujya kuri stade ndamubwira nti ngewe nzajyayo
wenda muzamenya nagiyeyo kandi koko nagiyeyo ndeba ibirori bakora nabanje no kwiyicarira inyuma mu baturage noneho perezida icyo gihe minisitiri wa defense nyine vice perezida Kagame mbona atangiye kurunguruka hirya no hino akabona ari abantu bo muri FPR gusa noneho ahamagara uriya wari prefe ya Kigali uriya Kabuye Roza aramubwira ati reba hari inyuma niba nta ba minisitiri bahari Roza arahaguruka arareba ambonye arasesera araza arambwira ati vice perezida Kagame asabye ko waza imbere ndagenda ndicara na nimugoroba ahubwo habaye n'umunsi mukuru kwa Kagame abantu bararababyina nanjye narabyinnye hamwe n'abandi ariko nkavuga nti koko abantu barakora iminsi mikuru y'insinzi tutaranashyingura imirambo yari ikiri muri za ruhurura hari i Kigali tutaramenya aho abacu bishwe bari bo bari mu minsi mikuru barasahura baragira bate ni kimwe mu bintu byatumye rwose nzinukwa hanyuma nza no kubona ukuntu bafata abatutsi bari baracitse ku icumu babafata nk'abana babaja babasuzuguye bababwira ngo ku kimwebwe mutapfuye ngo nukuba ko mwari mushyigikiye intera hamwe ibyo bintu umuntu utarabibayemo niwe ashobora hari n'abambwiye ngo reka wajyagahe ntacyo bitwaye narahagiye nararebye numvise ibintu byari mu gihugu byabaye isomo rikomeye cyane ry'ubuzima bwanjye njye ntabwo nanga perezida Kagame rwose ntacyo mfana sinjye amenya no kwanga abantu ariko umuntu ukora ibyo yakoze yarangiza amaze gutanga abatutsi b'igitambo nk'uko byanditse mu gitabo cyanjye ukabona biramushimishije ko yafashe ubutegetsi mu mirambo ya bene wacu n'abahutu yishe za Byumba na Ruhengeri n'ahandi nageze aho ndavuga nti uriya muntu banza atari umuntu usanzwe kandi nyuma yarabigaragaje mwabonye ibyo yakoze muri Zaire mwabonye ibyo yakoze hose mu gihugu n'ahandi hose ubwo rero mbere yo kuvuga ibindi Serge rwose nagira ngo nkubwire ko icyo kintu kiri mu bintu byatumye ni déclencheur n'ibyo zo kutarahira déclencheur ni akababaro nagize noneho ndavuga nti nzavugisha ukuri ikintu rero kibabaza Kagame cyane mu bimubaza bikomeye ni kiriya gitabo cyanjye mvuga ko yatanze abatutsi b'igitambo ndabizi ko byamubabaje igihe cyasohokaga yarasaze arasizora atuma abantu ariko ngewe cyanshimishije ni uko abo navugiraga nabo bamwe babanje kuvuga ngo ndakabije ariko ubu ngubu nta mututsi wabaga mu Rwanda utazi ko Kagame yatanze bacuho ibitambo maze kurangiza igitabo cya Jean Pierre Mugabe waranibisobanura neza cyane kurusha ibyo ngewe nzi kuko we yari no muri service za DMI ibintu byose byabaye yarabibonye si ukumukorera kampanye cyangwa propaganda y'igitabo cye ariko ni ukuri umuntu ushaka kumenya ukuri yagura kiriya gitabo cyitwa USA Made cya Jean Pierre Mugabe arabivuga akavuga ukuntu nko muri 90 hari igihe bicaga abantu muri Gisenyi bagatwika n'abantu muri za grotte abanyamerika baravuze bati biriya bintu tugomba kubikurikiranira hafi kuko bikabije bohereza Madame Albright Mugabe abivuga mu gitabo cyo kuri page ya 71 na 72 ndakeka noneho perezida Kagame icyo gihe yari ataraba perezida ariko ari minisitiri wa defense akoresha inama ikitaraganya aravuga ati Albright naza azajya ku Gisenyi amenye ibyabaye reka noneho dukora ikintu gikomeye kizamubuza kujya ku Gisenyi aragenda afata ababicanyi be baruharwa arabohereza bajya mu kigo cy'impunzi zabaga hariya mu Bigogwe zarimo ikigo cyarimo abanyamurenge n'abagogwe baragenda barabica barabarangiza Albright ageze mu Rwanda ati Kagame ati ahubwo barazantera hamwe zarayizitsembye abatutsi bahariye bari bari mu kigo cy'impunzi zabamaze Albright aravuga ati ntaho ngiye ubwo bari kwica n'abasigaye bigaragaza ko bari abantu ari bo babimwebwa ahubwo ni mukomeze mu bahige mu bamare ibyo Kagame yarabikoze Jean Pierre Mugabe ni ibintu yahagazeho kumenya ibi byakoze cyane cyane abatutsi yabeshya ngo aje kubabohoza ngo aje kubakiza ivanguramoko kandi ahubwo
akabicisha bishaka kugira ngo yifatire ubutegetsi ku ngufu. Nk'uko bivuze rero koko mu kanya nakubaje ni iki gishobora kuba gisobanura kubona njye na Twagiramungu ari twajonjora mu banyarwanda bari hanze bose akadushyira ku karubanda abwira abana b'imyaka 20 bari bamuri imbere bamureba nk'Imana. Kagame aradutinya icyo nzi gusa nanone ni ikintu nacyo narebye gikunda kuba iteka yo muri Cyangugu hariya bitaga mu Kinyaga kera. Iyo habaye ibibazo FPR ikagenda ikica abaturage, iteka narabibonye Kagame cyangwa abantu be badushyira mu majwi. Ngewe na Twagiramungu ubushize bari badushyize amajwi na Thomas Padiri na Barutihunza bakora liste ngo y'abantu batera umutekano muke mu Rwanda b'abanyacyangugu. Bibuke ko mu cyumweru gishize FPR yaragiye yica abantu bashaka kubihindura bavuga ngo n'abarundi babikoze cyangwa n'abaturutse hakurya muri Kongo. Ntabwo ari byo. Ni FPR ifite ukuntu kaya karere ikarwaye kubera ko muri 1994 FPR ntabwo yabonye igihe cyo kuza kwicana. Icyo gihe hari hakiri minuwara n'abafaransa babanje kuhaba, abantu bose batashye bari babazi, haza abanyatiyopiya haza iki. FPR ntabwo yigeze ibona uburyo bwo kwica abahutu n'abandi yari irwaye muri Cyangugu nk'uko yisha ahandi. Icyo nacyo ni inzika ikomeye. Iteka iyo habaye ubwicanyi muri Cyangugu Kagame n'abantu be badushyira mu majwi nk'aho ari twe twabiteye. Ibyo nabyo ni ibintu abantu bagomba kwibazaho bakavuga bati ese bizarangira ryari? Uwo atavuze uyu munsi ejo bundi nawe azagira impamvu zo kumubeshyira. Ibyo nibyo tugomba kumenya. Icyo narangiza nasubiramo nk'uko nari nabivuze kare, nubwo ndabwira cyane cyane abantu bo mu mashyaka, nkabwira abantu bo muri za societe civile n'abandi bose baharanira ubwigenge bw'abanyarwanda, kwishyira ukizana, baharanira demokarasi. Ntaboneka mufite ibyo mupfa hanze ahangaha ndabizi, hari ibyo mutumvikanaho, ariko nimubishyire ku ruhande. Ntabwo ari uko Kagame yamvuze gusa n'ubundi nsanzwe bivuga. Nimwishyire hamwe murebe ukuntu abanyarwanda bahumeka amahoro akaza mu gihugu. Ngiye ntabwo mvuga nk'ababandi ngo ubutegetsi bugomba kuba ubw'abahutu, bugomba kuba bw'abande. Oya, no, sibyo nshaka kuvuga. Ariko abahutu n'abatutsi bakunda demokarasi twishyire hamwe duhindure buriya butegetsi bugiye kumara abanyarwanda. Dushyireho ubutegetsi twumvikanyeho, tuba impanga. N'ubundi abanyarwanda abahutu n'abatutsi twari dusanzwe turi impanga n'abatwa, ahubwo turi nyabutatu. Twishyire hamwe, aho umuhutu ashyize ikirenge umututsi ashyira ikindi, aho umututsi ashyize ikirenge umuhutu ashyira ikindi, tubyumvikanyeho. Natanga nk'urugero mu Burundi ndumva ariko bimeze muri iki gihe. Iyo bitaba bityo mu Burundi haba harabaye jenoside yakorwa na bamwe cyangwa abandi. Ubishatse twarangirizaho, ariko nanone nakubwira ko igihe cyose aho ngaho niho ngira ngo dusoza nkubaze kino kibazo, kandi ni ikibazo kikomeza kugaruka wibasirwa nyine. Nakubazaga ku bitabo byawe inspiration yavuye, ariko biragaragara ko ari ibintu witegereje cyane ukareba uko FPR ikora n'uburyo yica abanyarwanda, kuko ibitabo byawe byose bisohoka ugenda ugaragaza uruhare rw'izi nkotanyi na Kagame ku kintu cyitwa ko uhora wibasirwa na Kigali cyane. Bavuga yuko uri umuntu ubiba amacakubiri, negationiste, ari umuntu utemera jenoside yakorewe abatutsi. Iyo nayo ikaba ari indi ntwaro bakomeza gukoresha bakwataka. Ubisanisha ute n'iyi politike y'inkotanyi kubuza amabanga yabo, cyangwa warabitegereje ukabarunguruka ukabona imikorere yabo? Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Abakoze Serge, aho ngaho barabeshya. Nanone ni ikinyoma gikomeye. Ngiye sinshobora guhakana jenoside y'abatutsi. Nshobora kuba nanjye wa mbere ku isi ahari wayivuze, kuko ku itariki ya 10 ukwezi kwa 4 nkurikije ibyo numvaga, nkurikije ibyo nabonaga, abantu narinzi bitwaga i Kigali n'ahandi, navuze ko ari jenoside yatangiye rwose. Narabivuze ku maradiyo. Nari ambasaderi ariko narwanyije ingoma yariho icyo gihe kugeza aho banyirukaniye mu mirimo yanjye. Ntabwo nigeze ndwana ngo ndashaka kuguma kuri uwo mwanya, ahubwo nafashe igihe nsanga abandi nabo bari barahunze mu Rwanda. Tuvugira abantu bicwaga, tuvugira abari batangiye guhunga, ndetse nkanyuzamo nkanavuga nti FPR niba nk'uko bivuga ishaka amahoro, nihagarike intambara, igende yongere ihure na Refar, baganire,
arusha yongere ikurikizwe nk'uko byari biteganyijwe. Ndibuka ko rimwe nabivuze kuri televiziyo française, kuri France 2 ndakeka, noneho Kagame anyoherereza Bihozagara ngo aze kumbaza ngo iyo ntambara igomba guhagarara. Ndavuga nti ngewe mbona ko biriya byanyu byo gukomeza gutera FARC ari byo biyibuza guhagarika ubwicanyi, kuko ntabwo FARC, ntabwo Gatsinzi cyangwa abandi basirikari bashobora kohereza abasirikare babo guhagarika ubwicanyi mu gihe mu babombarda buri munsi. Icyo nacyo twaragipfuye cyane, kandi nari ntaraba minisitiri, nta nubwo nari nzi ko nzaba minisitiri rwose. Ariko icyo kintu nacyo n'ubu ndacyakivuga ko FPR yabujije FARC gutabara, kuko FARC zashakaga rwose guhagarika buriya bwicanyi. Ibyo nabyo ndabizi kuko navuganaga nabo buri munsi, wenda batari babikomeyeho cyane nabo muri guverinoma, nshobora kuba ntazi ibyo batekerezaga, ariko iyo navuganaga nabo barambwira bati ibyo zihorera kuko uravugira inyenzi, kumva ko rwose ibyo guhagarika ubwicanyi cyangwa intambara bitabashishikaje. Ariko abasirikari b'u Rwanda b'abafara ntabwo bigeze bishimira ko interahamwe zijya kwica abaturage. Baravuga bati ziratuvangira ahubwo zikatubuza kurwana n'inkotanyi nazo nka kangahe rwose abasirikare bazintumyeho. Ndibuka Gatsinzi yabantumyeho, niba Rwanda yifite nabagejejeho. Umunsi Kagame ambwira ati abo tuvuga ariko ubundi n'abandi ko atari abacu, ati abatutsi bacu muvuga mwebwe n'abishwe muri 59, abandi n'abahabyarimana. Ku izina ry'Imana ibyo ngibyo barabimbwiye. Uranyumva? Imiryango yacu yatikiye mu Rwanda, ariko abitwa ko ngo bateye intambara kugira ngo bavugire abatutsi, bakambwira ngo abanyarwanda bari mu Rwanda bavuga bapfa ngo sabacu, wabacu bishwe muri 59. Niho namenyeye ko asaba Bihozagara, kuko yarabimbwiye icyo gihe ko yaba yarahohotewe muri 59 cyangwa muri 64 sinibuka, ariko ko atari muri abo ngabo bari kwicwa mu Rwanda. Uranyumva? Ibyo natumye Bihozagara na Mazimpaka bombi kuri Kagame, bukeye bombi baransubiza bambwira la même chose, bambwira bose ko abo batutsi mvuga rwose ko bitabareba, ko atariyo intambara yabo, ko atari abo batutsi. Abo bantu babasubiza iki? Nyuma bakagenda bavuga ngo twahagaritse jenoside. Ni ukubeshya. Kagame ntabwo yigeze ahagarika jenoside, ntabwo yigeze ashaka ko yahagarara, ahubwo n'abashaka kuza kuyihagarika yarababuzaga. Premier Ministre Twagiramungu twembi tukiri impunzi twagiye Washington na New York, we akomeza ajya no muri Canada, tugenda duhuruza tuti nyaboneka nubwo hamaze gupfa benshi nimuhagarike iriya ntambara, muhereza abasirikari bagende bajye hagati. Butrosigara yaratwakiriye. Ariko muri icyo gihe twebwe duhuruza abari bahagarariye FPR icyo gihe, nzabivuga nzabisubiramo, Gahima yigeze kuvuga ngo ndabeshya, ariko nyamara n'impapuro basinyaga icyo gihe hari cyane cyane Gahima na Murigande na Dusaidi, bo bakagenda basubira aho tuvuye bavuga bati ntabwo dushaka kumujyayo kuko twebwe mwaba mutwiciye ikiraka, twe turashaka gufata ubutegetsi, nimwohereza abasirikari bizapfa byose bizaba bipfuye. Abo bantu nubwo ntari umututsi wenda 100%, ariko mfite abatutsi bo muri famiye yanjye bishwe, kandi bakunda nk'uko nkunda abahutu muri famiye yanjye. Ntabwo nshobora kwemera abantu bavuga ngo bari gupfa nimubareke bapfe kugira ngo dufate ubutegetsi. Ntibishoboka. Niyo bagira bate. Ni nacyo kije na Kagame, kuko aravuga ati uriya ntabwo dushobora kumurega jenoside, arabizi. Ningiye twasuraga za prefecture aho twajyaga hose, baravugaga bati hari abana bangeraho seti akaza akamfata akaboko akashyira hejuru ati dore umuntu wari ambasaderi wemeye kuva kuri ambasade avugira abahonyorwaga. Ku buryo rimwe hari umwe mu baminisitiri bamubwiye ngo ariko ndagije ibana uhora ushyira imbere ngo ni ibiki ngo ni ibiki. Ntabwo nkeneye kujya imbere, seti niwe ubikora, ariko ntabwo nibyo koko nta bitangaza nakoze. Icyo rero gituma Kagame avuga ati bariya sinshobora kubarega ubwicanyi, sinshobora kubabeshyira ubwicanyi, reka ndebe icyo mbabeshyira. Noneho byagera kuri Premier Ministre Twagiramungu we, n'ubwo busambo ntabashe kuba yabumurega, akazana ngo yamuguriye costume. Ariko ni igitangaza. Afite ikintu cyo kubabara, adafite icyo yarega umubangamiye muri politiki. N'abariya bose bamukorera ubu, ejo muzaba mubibona
azagira icyo abarega. Murabona ukuntu yafashe uriya mwana Diane, ubwo ndabwira cyane cyane abanyarwanda bari mu Rwanda n'abari hanze, twese tujye tubimenya. Diane Rwigara ise Kagame yaramwishe, ni ibintu bizwi. Umuryango warabivuze ukuntu baje bagasanga Rwigara akiriho, ariko bakamutwara bakajya kumwicira hirya. None nta nubwo bashaka ko yiyamamaza kugira ngo bamucecekeshe, kugira ngo bamubuze uburyo. Baragenda bafata amafoto barayahimbahimba barayasohora yambaye ubusa, ibintu byo gushaka kumutesha agaciro. Ariko wakwibuka ko Perezida Kagame nawe yabyaye umukobwa, ukavuga uti nyamara arahemuka. Nta kindi navuga, ariko iryo jambo ndarimubwiye ajye amenya ko yabyaye abana b'abahungu, yabyaye umukobwa mwiza uhagaze neza. Agomba kumenya ko n'abandi bavutse ari abana, ari abo yishe mbere, ari n'abakiriho. Sinarangiza nanone ntavuze ko inshingano yanjye yo kwibuka bose, yo kurengera bose, ibyo kwibuka byo niyo byashaka bikaba biretse, ariko kurengera abanyarwanda bose nta kuvangura. Ntabwo nzabivaho ngo nuko Kagame yanyise igisambo, nuko yanyise umwicanyi cyangwa yanyise ibishoboka. Ibi binyoma byose azatanga azabindege, ariko sinzemera guhagarara ngo ngende mpinduke ikigarasha nk'abariya birirwa bakoma amashyi ibyo avuze byose. Ibyo rwose abimenye, n'abo bakorana bose babimenye, abanyarwanda dukorana hanze babimenye. Sizagambanira abavuga ukuri, sizagambanira abarengera abanyarwanda, abashaka demokarasi. Ariko umwicanyi nzamugambanira igihe nzaba namenye ibibi akora. Niba ari ukugambana bazabyita kugambana, ariko ntabwo nshobora kubera umwicanyi, sinshobora guhishira umwicanyi. Nahagararira Serge n'indahiro mfashe naye nyisanga, ariko uyu munsi ndabirahiriye kandi abanyarwanda nzabibagaragariza. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana ku mwanya uhaye radiyo Itahuka, kandi nkaba nizera yuko abanyarwanda bateze amatwi iki kiganiro bamenya ukuri, maze ibinyoma bya Kagame n'agatsiko bakitandukanya nabyo. Nzongera kukwifashisha mu zindi ngingo, kuko umbwiye ko hari igitabo uzasohora vuba, ubwo nacyo tuzagishakira umwanya turebe ibigikubiyemo tubitangariza abanyarwanda. Ambasaderi Jean Marie